ngira ngo ku ruhande rwe akemara kumva ko habayemo kudohora ko imitungo ye yafatiriwe ashobora kubonaho igice cyamufasha kwishyura aba abavoka be kugira ngo urubanza rwe ruburanishwe neza ngira ngo nawe abe yishimye urumva ni inkuru nziza kuri karasira emabi ngira ngo ku ruhande rwe akemara kumva ko habayemo kudohora ko imitungo ye yafatiriwe ashobora kubonaho igice cyamufasha kwishyura abavoka be kugira ngo urubanza rwe ruburanishwe neza ngira ngo nawe aho ari yishimye urumva ni inkuru nziza kuri karasira emabi reka twongere tubahe ikaze buri wese mukuri cya sikaye pozitivi kandi twizera yuko gatanu kuri gatanu amakuru aba yakugezeho aho uri hose haba ari mu gihugu cy'u rwanda mu bihugu by'abaturanyi uganda burundi kenya na Tanzania ndetse na repubulika iharanira demokarasi ya kongo twizere yuko amakuru yacu aba yakugezeho gatanu kuri gatanu namwe muri hakurya iyo ngiyo i bwotamasimbi turabasuza kandi twizera yuko mukomeza kubana na skaye gatanu kuri gatanu niba utarakanze kuri savo skaye bubi kugira ngo tubane kuko iyo nkunga yawe tuba tuyikeneye nk'uko ubibona muri kamera turi kumwe na gasitori waka tugiye kubana muri iki kiganiro reka tubanze tumuhe ikaze muri iki kiganiro murakoze kuduha ikaze metero tangiye namwe kandi murakoze mwe muhora mukurikirana skaye posi tivi ijoro na mama ni imbaraga zikomeye mu duha kandi natwe tuba turi tayari kubatumikira tubatumikira tubagezaho ibigezweho burya amakuru aryo hasangiwe amakuru ntabwo yagumana mu cyumba iwawe uvuye ngo ufite amakuru wundi se buriya ufite nk'amakuru ukayagumana mu mutima yawe ari amakuru ya ufite amakuru ukayabika iwawe mu nzu ni nko korora imbeba ziza kumara ho imitungo ibiribwa byawe amakuru ahubwo mpetre tangiye iki kintu reka tukibutsa abantu batakizi buriya kudatanga amakuru birahanwe ni ukuvuga ngo nkatwe abanyamakuru tuba tukwiye gutangaza amakuru meza atunganyije atunganyijeasesenguye ndetse ashobora gufasha sosiyete mu kintu bita sharite ya un ni mu muryango umuryango w'abibumbye mu muryango w'abibumbye hari ingingo agize amahame yayo yuko gutanga amakuru ni uburenganzira bwa muntu ariko iyo bigenze gutyo ngo kuyatanga ni kimwe no kuyahabwa niyo bitajemo igitsure ihame cyangwa itegeko ariko burya gutanga amakuru ni uburenganzira bwawe kimwe no kuyahabwa hari abantu babyitiranya rero ugasanga wagiye nko kuri tere urimo gukusanya ayo makuru umuntu wajya kumuhereza mikoro kugira ngo akubwire cyangwa abitekerezaho yarangiza ati wampu amafaranga se nicyo ni ikizira cyane urumva niyo ariko uri umunyamakuru w'umunyamwuga ibyo ntiwabikora kuko iyo uhaye umuntu amafaranga kugira ngo baguhe amakuru ubone ruswa ubutanze n'uyakire nawe n'intongi mwese muba muri bamwe ariko nanone habaho ikindi kintu mu buzima kuba umuntu yakorohereza akazi byo birumvikana ko natwe tugiye gutara amakuru dutega amamodoka dutega iki ariko ibintu tugomba kubitandukanya nibyo rero watangiye umbaza ese ufite amakuru ukayahisha ukayagira ibanga ni uba urimo gukora ni ukuvuga ngo amakuru ni ikintu gisangirwa kugira ngo sosiyete yituye sosiyete kugira ngo kominote yituye kominote have to exchange amakuru rero ni ikintu gisangirwa twinjira mu kiganza cyacu rero reka tubanza ubwo nyine ba bantu bavuga ngo mpuha amafaranga ngo banze ngurire akantu ngo ngukurire agacupa hariya ngo mbone kukubwira ko bigenze cyangwa uko byagenze hari umugabo wigeze kuvuga ati ni umusaza mukuru wari nyamirambo umuntu amaze kumbwira gutyo arangije arambwira ati mwihorere umuntu utarakeneye itangazamakuru ni we uba ukivuga ngo mpakanu uwo muntu rero ubwo uri munyamakuru ngo amuhe amafaranga kugira ngo amwereke inkuru ntabatandukaniye n'umunyamakuru nawe uyatanze kugira ngo abone amakuru amakuru it's a free ntabwo umunyamakuru akora inkuru umunyamakuru atangaza inkuru niyo mpamvu rero inkuru ntabwo ari ikintu kigurishwa cyangwa kigurwa ibintu abantu ntibabyumva tumanuka tugana hepfo hariya i nyanza ni mu ntara y'amajyepfo y'u rwanda karasira impabure aka porofesa niga ubu noneho urukiko rwamwemereye kuba yakora ku mafaranga ye yari yarafatiriwe akishyura abamwunganira cyangwa se abunganizi be mu bijyanye n'iby'amategeko yahanuko carasire mabure twakunze kwita profesor niga avuga ko ari nidiyogene umu filozofa ngira ngo aho ari muri gereza nawe ngira ngo iyi nkuru kimugeraho yishime iyi nkuru yavuye mu rukiko rukuru urugereko rwa nyanza ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha byambukiranya imipaka ngira ngo ku ruhande rwe akemara kumva ko habayemo kudohora ko imitungo ye yafatiriwe ashobora kubonaho igice cyamufasha kwishyura abavoka be kugira ngo urubanza rwe ruburanishwe neza ngira ngo nawe abe yishimye urumva ni inkuru nziza kuri karasira emabre ehh kuvuga ko ari inkuru nziza ni nziza ni koko kuko ni kenshi yajya agaragaza yuko afite imitungo hari aho yazanyemo ibibanza akavuga ko afite n'amafaranga nyine yafatiriwe bitewe ko mu byaregwa n'icyo cyaha kirimo kuba atagaragaza isoko y'umutungo yari afite ariko kuba urukiko rwasabye yuko yakwishyurwa hafatwaho yo kwishyura abavoka be ni byiza cyane kandi ni imboni nziza mu butabera bw'u rwanda yaha karasira emabure uko bimeze kose ni umugabo uri konfidensi ni umuntu uri konfidensi mu mibereho ye usibye no kuvuga ayo mafaranga yari yafatiriwe uzi ko yabaye umwarimu muri kaminuza kandi avuga yuko yasavingaga amafaranga ntabwo rero ubwe yiyumvishaga ko ashobora kubura amafaranga yakwishyura abavoka kuko ari naho avuga yuko ashobora no kwitwereza sekonesanse abantu baziranye ariko akabona amafaranga ashobora kumufasha kugira ngo yishyure aba avoka kandi akaba ari na optimiste ko ashobora kurekurwa nubwo hari igihe yavugaga yuko ehh aroata aho afungiye kwa roata barimo kumwica agira hagira amalusinasiyo ariko nanone uba wabonaga mu miburanire ye mu magambo yagiye avuga yagaragazaga yuko ari otimisite ko ashobora no kurekurwa ni ukuvuga ngo rero iyi nkuru yo kuvuga yuko ari amafaranga ashobora gufatwa ku mafaranga ye hari eh no mu madorari arbavugaga miliyoni mirongo innshanu harimo amanyarwanda harimo n'amadevise amaero n'amadoari harauga ko a miiyonijan asshooakba afite ariko nanone nee, mm, ah, nkatwe abantu twakurikiranaga imibereho ye yeakigisha muri kaminuza ya butare akimara no guhagarikwa muri mwaka wa wbmakumyabiri ngira ngo ni ni 2 t ashobora kuba afite amafaranga yose nyuma aho atangiye kugaragara kuri youtube anaari yara inafite mirong in ya nyamirambo yabaho muri ghetto rwose chambrete mu buzima bukiriritseaikgian njirango... ubushinjcyahantibushobora kueshakuafatiriye ko akoka yabo kizo miliyoni zose ndetse nawe naboyegeze hakana ayo mafaranga ataraye ahubwo icyagaragaye mu butabera eh, nuko atigeza eh, atanga ubusobanuro bw'ayo mafaranga haya abantu bakibaza ese ni amafaranga ya sevins akigisha iruhande mu buhanga dore ko abantu bamuzi abanyeshuri yigishije bavuga ko yari umuntu w'umuhanga cyane muri computer sciences cyane cyane mu bintu bijyanye na hardware rimwe eh, na maintenance areko nanone tukibaza se imyaka itarenze itatu yakoze kuri yutube canali ese nibo yabonye aka kanya kose ese hari abantu bera bafite bapatinizi bayamuha bari hanze ndumva aka kanya ntabwo ari ikibazo twakwibaza icy'ingenzi ni uko ubushinjacyaha nibo bwanagaragaje aha ayo madorari harimo amanyarwanda menshi amayero n'ayandi mafaranga y'amahanga nakarasirane ntiyigezeho akanakoraye usibye ko yabiburiye ubusobanuro ariko aho bigeze ubu ngubu agasha karimo ngira ngo ikintu amushimishije ni uko yemerewe noneho kubona igice kizamufasha kwishyura abunganizi be ariko nanone yabaye aho ngaho afite indwara ya za diyabete ese metero atange nta yuko ashobora no kuzabonamo nayo gukomeza kwiyondora byose birashoboka kuba urukiko rwasuzumye rugasanga ibyo bikenewe kuba yafata ku mafaranga ye akishyura abamwunganira mu by'amategeko ni byiza cyane iki ni ikimenyetso kinagaragaza yuko n'ubundi niba ugiye kwishyura umuntu ukunganira ntiwabona gufataho nayo kwiyitaho ubu k'icyacyaha ndetse naho nyanza urwo rukiko ruvuga yuko uru rubanza rwa karasare ruratinze ramaze igihe kinini ngira ngo n'ubushize rwarasubitswe kubera ntabwo ukarasira yigeze abona uburyo yiregura ni ukuvuga ngo ntabwo yari kwiregura adafite abavoka yari yahawe rero amezi abiri kugira ngo yiregure ntibyashoboka kubera yuko nta kashe afite ni ukuvuga rero vuba ahangaha mu kuboza niba ntibeshye azaburana deja ubungubu bari muri fase yo gushaka abavoka kuko abunganizi yari afite mbere bikwiye mu rukiko bikwiye mu rukiko kubera iki bayegispekitingaga kubona kashi zivuye kuri karasira ariko ntayo yabashije kubona dore ko nta bushobozi yari afite bo kuba yakoresha za fawundirayizingi ngo akusanya amafaranga yo kuba yakwishyura abunganizi be nanone n'amafaranga yari afite afatika aboneka ashoboka yari mu maboko y'ubushinjacyaha aho yari yarafatiriwe bitewe n'uko atari ayafiteho access yagaragara nk'umuntu ubayeho mu buzima usa nk'ubuciriritse ndetse niba ari ako kantu k'ubu filozofi ifitemo nk'uko watangiye ubivugutiye ni diyo mushyashya ejo agera ku rukiko amakuru agera kuri sikaye positivi avuga yuko yageze ku rukiko hari nyanza nyine afite akajerekani karimo amazi mu ntoki nyine ibitabo mu ntoki n'impapuro nyinshi yambaye amataratara ni rinete ahongaho ishapure mu ijosi no ku kaboko imyambaro y'iroza isanzwe iranga abagororwa mu rwanda ndetse n'inkweto zo mu bwoko bwa bodaboda yee ni uko yari yambaye karasira ya mabre niga ariko izo nkweto ko yazikuyemo rero kuzikuramo sinzi mu isesengura ryanjye ngura aryangeye byari nko guca bugufi byari nko guca bugufi n'ubundi bijyanye n'imyemerere y'abafilozofa cyangwa se abacurabwenge ntabwo yazikwemeje eee yazikuyemo mu minsi yashize ubwo ba mubwanga ajye yubaha urukiko eee ko yahise ahise icyubahiro noneho kirenze icyo gihe ariko urumva yari yambaye ishapule aha urumva n'akabido ke k'amazi gashobora kumurengera mu gihe agize icyaka ariko nanone buriya karasira imabire ngire ni umuntu nzi burya hari n'ikimenyetso ngira ngo yashaka kwerekana burya gukuramo izo nkweto ashobora kuba yashaka gusobanura yuko umuntu avuka atambaye kandi agataha atambaye ariko reka tugarukire kuri iyi aspegiti yo kuvuga yuko uzi ko hari n'igihe yatombokaga mu rukiko agashaka guca abacamanza mu ijambo ngo noneho byari ikimenyetso cyo kuvuga ngo nciye bugufi nciye bugufi ati inkweto ndazikuramo nce bugufi nubahe urukiko rwose nzikuyemo ngo nubahe urukiko ntiba ari nk'umusigiti ashaka kubijyanye nk'uko mu musigiti nta muntu ujyanamo inkweto iya urumva karasira aha ni umuntu uzi ibintu byinshi kandi n'ubwo buzima arimo aho ngaho muri gereza none Suzi ko bafata umwanya bakiga n’amategeko n'imyitwarire ibe rero byose ukarasira tuwari tuzi muri makumyabiri na makumyabiri kuva noneho yanafungwa buriya nawe agenda ahindura sitire nyinshi cyane uziko nanone iyo ruke y'ubusitani n'ubundi mugaragaraho n'imitekerereze ye nk'umuntu w'umufilhozofu ariko icy'ingenzi noneho ni iyi sitepu urukiko rwagezeho nyamuneka rwo kumwemerera kuba yagira icyo abona kugira ngo yishyure abavoka ariko ku rundi ruhande ngira ngo mu ryanjye bigaragara yuko iki gikorwa cyakorewe karasira nawe ashobora kuba yakiriye neza ni mu buryo bwo kumuha ubutabera bunoze ni ubundi burenganzira ahawe bikaba bishobora kuzamufasha reka dutegereze igihe azitabira noneho harimo na ekipe y'abunganizi be turebe wateze uwo inyange urumva no kugira ngo ibingibi intera igerweho yagiye agaragaza kenshi agaragaza ko afite uburwayi cyane cyane bushingiye ku ko twabyita gutyo avuga yuko atabasha gukurikirana urubanza w'ubwe bitewe n'iki kibazo yifitiye cy'ihungabana urabona metere gashabana na ivode ni bo bamwunganaga mu mategeko bageze aho ngaho bivana mu rubanza urumva ikiriho rero kuba iyi sitepu yagezweho ni inkuru nziza kuri porofesa ntigare katubyite gutyo eee urumva bibe metri gashabana na mugenzi we bunganiraga umukiriya wabo eee urumva ingira ngo ntabwo bamutereranye kubera ikibazo cy'ihungabana avuga ko yifitemo aho porofesa ntigare yavuga yuko mu buzima bwe busanzwe agenda na turoma ya jenoside noneho akaba arimo no kuzira yuko yapfobeje jenoside yakorewe abatutsi ariko ngira ngo ababunganizi nabo ni abacuruzi baretse barerete jishe kumwunganira kubera nta bushobozi yari afite bwo kuba kubishyura eee ariko ntabunganizi babahanga kandi bari repite bakoze amateka ahangaha ntabwo nzi rero kuba agafaranga kabonetse ese metere gashabana azagaruka mu gakino ntabyo turabyibaza ariko nimba nta kindi kibazo cy'abakiri politiki jomek si kubivuga kuko dosiye ya profesaniga uko bimeze kose burya iyo umuntu ushobora gushaka gufobya jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu burya oreri na politiki ya leta uba urimo kuyirwanya reka rero nizere yuko nimba agafaranga kabonetse ko iyi kipe imwunganira cyane cyane ko ari nayo yakurikiye dosiye ye mu mizi izongera igaruke hari ijambo yavugiye mu rukiko aho yagiye agaragaza nyine ko uburwayi bwe bukomeza kugenda bwiyongera akeneye kuvuzwa akaba aragize ati ibyo nari mfite byose narabinyazwe nabaye nka yo

kandi yo burya yari umukiranutsi yari umuntu ngo washimishaga imana ntabwo karasira imabure ngiye kumucira iteka ariko mu by'ukuri kenshi iyo umuntu afunzwe burya nta kintu aba afite yego uburenganzira uba ubufite ariko nabo buba bubarirwa ku mashyi ubushinjacyaha buvuga ko amafaranga ya karasira yafatiwe hashingiwe ku byaha bikomeye akurikiranyweho turababwira ariko nanone uhagarariye ubundi ubushinjacyaha akaba yaragize ati aho ubushobozi bwose bwaturuka harebwe kugira ngo hatangwe ubutabera maze karasira aburane ahangaha nyine ubushinjacyaha bwakomeje buvuga ko abakunganiye karasira bagenerwa igihembo mu buryo buboneye hakarebwa uko urubanza rwaburanishwa rukarangizwa ahangaha ubushinjacyaha kandi bwakomeje buvuga yuko nubwo aya mafaranga ya porofesaniga yafatiwe hagira akurwamo kugira ngo ahembwe abantu bavuka biwe ariko ko yose hagira asigara ngo kuko icyaha ntikimuhama hari izindi nkurikizi bishobora kugira aho baravuga yandikiza akababaro kubasha kuzitanga ya ibyo tutarabigeraho ngira ngo ikintu cy'ingenzi kirimo muri iyi ngingo ni uko emabure karasira kuba ubushinjacyaha bwavugaga yuko hagomba kwitabazwa inzira zose zishoboka kugira ngo yunganirwe amafaranga aboneke ofu kose ntabwo bari kujya gushaka amafaranga hanze ngo bitwereze cyangwa ngo leta ikore mu kigega cyayo kandi ikarasira abafite amafaranga nubwo bivugwa yuko inkomoko y'ayo mafaranga itazwi ndetse ngira ngo n'ibisobanuro yatanze bikaba bitari bihagije ariko urumva iyi niyo nzira y'inyenyeri isigaye ko bafata ku mutungo w'uyu mugororwa kugira ngo babone uburyo bishyura abunganizi ariko nanone nawe aburane noneho nimba ari ugukatirwa akatirwe nimba ari kuba yarekurwa akaba yanarekurwa nk'uko tubona amakuru yasohotse ku museke avuga yuko uyu porofesa niga ashobora kuzunganirwa n’uwitwa metire bikotwa burise ndetse na metire firesiye gashema amakuru akavuga ko aba ngaba aba bavoka nyine bumvikanye amafaranga arenga miliyoni 18 aba bavoka bakabazwi bazwi bamenyekana mu zindi manza harimo uh, naho bagaragaye bunganira ivone ryamugwiza waje gukatirwa n'inkiko adahari kuko yikuye mu rubanza n'urwa madamu beatrice munyenyezi uhamijwe ibyaha bya jenoside akatirwa igihano cy'igifungo cya burundu akaba ari icyemezo yajuririye ya amafaranga miliyoni cumi n'umunani y'amanyarwanda ntabwo ari menshi ariko nanone ntabwo ari make ariko ngira ngo bitewe n'imiterere y'uru rubanza rwa karasira emabure bishoboka ko kuba ayo mafaranga bihwanye none urumva ni na byiza cyane kuba yaramaze kumvikana n'abakiriya be ubu rero buri rubanza ni intambara ubwo ni inkundora barimo barayitegura kandi ngira ngo aka kanya karasira emabure arimo araburana na minisitiri wa repubulika ni leta y'u rwanda arimo kuburana kuko nta muntu ku giti cye barimo kuburana urumva rero agomba gushora ibishoboka kandi nawe yihaye icyizere yuko bigenze neza nawe yarekurwa agasubira mu buzima busanzwe dore ko nawe avuga ko anarwaye rero urumva ntabwo twaruca rutaraba reka dutegereze turebe izo tariki ko uko bizagenda ahubwo mu rukiko i nyanza Hari ntakurikiranyweho ibyaha bitatu ubuya ntabari bitatu karasira hakurikiranywe ibyaha bitandatu birimo guhakana jenoside yakorewe abatutsi guha inshingiro jenoside gukurura amacakubiri no gutangaza amakuru y’ibihuha harimo igeza ntonye no kudasobanura inkomoko y'umutungo we urumva ni bitandatu ubikurikiranye neza ariko burya mu byaha byose umuntu aba akurikiranyweho harimo ikiba cyumvikana icani kandi urumva noneho byose bitewe ufate sosho media tuba turiho hari igihe umuntu avuga akibaza ko ari mu cyumba cye ariko burya ni mu ruhame iyi tuvuga ibintu karasira yagiye avuga kugira ngo nyine minisitiri wa ibishyire hamwe ibinononsore ibirego ni uko babyumvaga ku muyoboro wa yutube ya karasira emab umunsi wa make n'urumva ni ibyaha bitandatu byose akurikiranweho karasira emabure uyu fiyozofe diyojene profe saniga akunda gukoresha cyane umuziki rwagati aha reka reka ni ubwizikuri njyewe karasira twaraganira iyo bwanyuma kurya nyuma dufite amagambo twavuganye hari ukuntu twaganiraga njyeya yaranampamaga mva yaranyiye amyishyuro nyinshi kumwita profe saniga kandi njye muzi ubundi njye muzi nyine mu muziki akora hipapu rapu Hmm? icyo Choji... gihe nakoaa kuri radiyorwanda tukagraashaa z ndimbo z zamamaza e, ariko iryo iryozea rya ja professor Niga yari yararyanze mm. rero kuri proesanigayariyaryanzewitondreokiita e, ariko rya rya irindi orja NCD ryanc dine niryo yakundaga cyane nyine na philosophe dine dione rero no niumufilozohe wabayeo kera mu kinyejana cyakane mbere yo e, kuvuka kwa Yesu yabaga Sima. mu bugiriki mu mujyi wa atene abantu bamuzi diyojene ni umuntu mu rukerera atwaye itara yitwaje itara amurikira abantu baba bagiye kurema isoko iryo tara rero rya diyojene ryakomezaga kumurika mu isoko no ku manywa no ku gicamunsi noneho abantu bakabumaza ariko diyojene wakoze mu gitondo kuba twazindukanye ukaba wanatumurikiye n'iryo tara ryawe yewe turanaguha na peteroli uza gushyiramo ariko se ko tubona no ku zuba ku manywa y'ihango ukomeje gucana akabwira nka abantu umwe aricyo niba mutabona mba ndimo gushaka umuntu abo bantu baremaga iryo soko urumva habagamo abamama n'abapapa bakaba mubaza twe twene turi abantu ngo yego muri abantu ariko ntabo burya muzuye rero urumva diyo jenera umu ako kazi rero icyo kiva ikiye cyo kumurikira abantu mu ijoro akerwa n'abamurikira ku manywa n'ikintu yakoze imyaka yose yo kubaho ariko rero urumva abafilosofe baba bafite uburyo babaho uburyo batekereza ngira ngo n'ubu karasira rero porofeseri karasira ukubize mu burayi ikoranabuhanga akaza kwigisha i butare muri kaminuza nkuru y'u rwanda nawe abamuzi ngira ngo muzi imico ye hari igihe yaterekaga ubwanwa rwose akogoshe umusatsi yewe n'imyambare ye ni umuntu nyine wari usanzwe ufite imyitwarire we ifite umwihariko yatumaga abantu benshi bakunze kumureba no kumwibazaho urumva ntihabura hono bamuyobokaga aba ngaba ubundi muri filozofi filosofero ukuntu babita babita remetra bafite imyumvire yabo itandukanye n'iy'abandi bantu nguyu rero karasira emabre aka kanya ufunze afite ibyo akurikiranyweho urubanza rwe kandi rumaze igihe kinini cyane usibye ko habayemo ikibazo cya mikoro ariko uyu munsi akaba ari inkuru nziza cyane yuko yemerewe kuba yahabwa umutungo we igice gito cy'umutungo we akaba yakwishyura abunganizi be mu by'amategeko bityo urubanza rwe rugakomeza ndetse rukaba rwanacibwa mu minsi itarambiranye uretse no kuba yarabaye umwarimu uhari muri kaminuza nkuru y'u rwanda porofesantigabura n'umunyephanu mu bintu bitandukanye uramuzi mu muziki aririmba za kariteruje za shikarete indimbo ze zakunda guca cyane kuri sarusi radi ya kaminuza ari butare ababaye za butare bo baramuzi cyane no mu buhanzi ariko sinigeze umubona mu gitaramo umuntu arimwe porofesa ntigaburiya ni n'umukaratika afite umukandara w'umukara sentire ntware eeeh buriya ni umusensei eeeh ibyo ntabyo nari inzi ariko urabona ko ari umuntu wihagazeho ugenda yikandagira ariko atwikira umuziho usibye ko na nyuma natanye kubona ameze nk'umuntu uko aza ataka ari vayirense kuri mikorofone na kamera ariko mu buzima busanzwe ntabwo porofesa niga ari umuntu wakundaga kurwana ahubwo mu bitekerezo bye wabonaga arwana arwanya akarengane yakundaga kurwana se buriya ubundi mu buzima bwe uko umuza aho ngaho nyine icyogeza bibiri na cumi na rimwe na cumi n'icyenda hariya za butare ni mwarimu nyine abanyeshuri baramukundaga ariko nyine sitire yambaraga nyine zaba zari za zindi nyine z'umufi inyine niba atambutse hariya umuhanda wose aturuka hariya imadina atambuka mu muhanda nta muntu wo kugenda amubwira amagambo menshi ekuteri mu matwi kimono ye yamberemo senta yambere mo imbere akanuza agakote kugirango ya ye itagaragara hasi iyi nkweto ya bodaboda yo yarayambaraga ni ibisanzwe ukabona ari umuntu wicicije bugufi ariko ai munt uomeyee mufiteumiaikoe ian nakasemabeniumuntu mu bitekerezo mumyitwarire ye mu mibereoe niumuntu uhoana umwiharikowe aonbokamba mabododyembonaabadoe iyobaim mu mabo iyobai mu msadpraio nib bakunze kubyambara andi poroeanigaburiya abantu bamuzi uubuzimabishiyaamui nyabagare muri labo marisake marabo ya tekinologi amakompiyuta ariko urumva byageragaho noneho n'izo bodaboda n'amasogisi akanabigendana ariko ku rundi ruhande ni n'umuntu ukunda kwigaragaza ni n'umuntu ukunda kugaragaza icyo ari cyo cyo atekereza akiberaho mu buzima bwe bwe budahuye n'ubw'abandi ariko iyo byagenze gutyo teho iyo uri umuntu umeze urityo abantu baba bagomba kukuvugaho ariko uzi ko ungeje rwaka burya si ngunda kumenyekana niba inkora aka kanya mbikora kubera umwuga wanjye ariko bibayeho ko nagira ubuzima bwanjye wowe hepfo hariya njyewe byanshobokera ngira ngo rero ibyo ngibyo ntabwo twabihora poroferi karasira emabre nibwo buryo bwe bwo kubaho ariko nanone sosiyete nyarwanda ntushobora kubuza umunyarwanda kuvuga icyo yabonye n'uko yakubonye ahubwo ikindi kibazo natwe tugira nibwo umunyarwanda kuvugirwa aho utari iyo muri kumwe aba kuvuga neza wamanakuba umugongo akakwambara dusatira umusozi w'ikiganiro cyacu buriya burwayi bwakarasira nibyo kuko bwavuzwe kenshi mu rukiko kandi buriya ntandi uri bugire ubusa kuko birashoboka nkeka ko aya hari avuga ko nyine ngo yarose ngo arimo kuba yicwa ngo narose kugirirwa nabi ibyo ngibyo ndakeka ari ibimenyetso by'ihungabana cyane cyane ni ihungabana cyangwa se izindi ndwara zo mu mutwe ibyo icyo kibazo kiri psikologike karasira emabureyi ngira ngo baranamusuzumye basanga afite ikibazo cyo mu mutwe ariko nizo arusinasiyo iyo abona ari muri gereza byose uri muri gereza ntabwo ari ahantu heza rwose uba utekereza inshuti zawe utekereza ukuntu bizakugendekera cyane cyane iyo ukurikiranweho ibyaha bikomeye ariko nanone ngende ndabyoboka neza yuko karasira tugeze kubonana mu mujyi ambwira ko agiye kugura imiti ya diyabete na mumereye nabi kandi kenshi iyo umuntu yarwaye za diyabete hazamo n'ibibazo bya za hiperitansiyo kandi ibyo byose ni ibintu biba bifitanye isano n'ubuzima bwo mu mutwe w'umuntu ngira ngo kandi turi mu gihugu cyubahiriza ubuzima bw'abantu ibyo rwose ngira ngo n'ubuyobozi burabizi ariko nanone biri hacya muri porosesi reka dutegereze kuri izo tariki mu kuboza ibi ari byo byose ubutabera urumva ko bwadohoye bwasuzumye ubusabe bwe bumwemerera kwishyura abunganize be mu by'amategeko kandi ubabonye ko nanone yabonye abunganizi bari excellent babahanga so let wait and see because the time will tell burya igihe kivuga byinshi twavuga yuko se ubu burwayi bwe burya malariya psikolojike hari zitandukanye n'izindi ndwara zitubona bendangwa warwaye malariya indwara yo mu mutwe yo ifata na ko iyo warwaye mu mutwe nyine ifite ikibazo cyo mu mutwe gishobora gutuma uvuga ibiterekeranye ukaba wagwa mu byaha ukanakora ibintu biterekeranye ese uburwayi basuzumye bagasanga afite bushobora kuba kugenderwaho kugira mu iburana rye akaba yagabanyirizwa ibihano cyangwa se akaba umwere bashingiye kuri ubwo burwayi afite nabo yaba umwere byo ariko ashobora kurekurwa kubera santeye ngira ngo ubutabera bufite ubushobozi buhagije ariko tutaragera aho ngaho ahubwo se n'ibi byose karasira yakoze ibi byose yavugiraga kuri yutube cyangwa bitakagombye kuhavugirwa n'imwe mu myitwarire yagiye agaragaza muri kaminuza ya butare ngira ngo ikintu twakwibaza ni ibishobora kuko bifitanye isano ni porobeme psikolojike n'ubundi afite yarasanzwe anafite ntabwo tuzi ntabwo bigeze bagaragaza igihe icyo kibazo cye kiri busikolojike cye cyaba cyaratangiriye kuko inzobere zakoze nyine zamukura ibyo bizamini nibo bazi ubwo ukuri kano nkeka ko uko kuri ubushinjacyaha urakuze nabo n'umucamanza ibyo byose barabifite niyo mpamvu nabivuze ntibishobora kuzashingirwaho mu rubanza rwe kuko hari igihe umuntu ashobora kuvuga nk'ibintu ukavuga ati'' ese ubundi uyu muntu arimo kubyivugisha cyangwa hari ikindi kibazo afite'' metero tiranga indibaza yuko no mu koroshya iki kibazo cya mikoro kumwemerera kumuha mikoro yo kuzishyura abunganizi mu byo nabyo bishobora kuba byarashingiwe kubera isuzuma ry'urukiko naryo ryabaye mu muhezo kandi mu bwigenge busesuye reka dusoze reka turekere ahangaha ariko twizere yuko nyine ubutabera bw'u rwanda bukora kinyamwuga bufite uburyo ki urubanza rwa porofusaniga ruzarukurikira neza gatanu kuri gatanu ibintu bikanagira neza ubutabera akabubona nk'uko benshi bashimye uyu mwanzuro wo kumureka akabona abamwunganira kandi bigakorwa hifashishijwe umutungo we gato reka tugushimire ntange ndabashimira sikaye positivi ndashimira abantu bakurikirana sikaye positivi mu gihe cyose mu dukeneye turahari kuko mudahari ntaho twaba dusigaye dusoza rero ikiganza cyacu twizere ko barangije gukorana kuri ndetse na positivi usangiza aya makuru n'abandi kugira ngo bamenye ibibera aha kuri sikaye positivi kandi twizeza yuko amakuru yacu arakagaruka tukwifuriza amahoro n'imigisha bituruka kuri nyagasani